Hello friends and family, turagarutse mu gikoni. Uyu munsi ngiye kubatekera ibibiringanya. Hari abantu benshi badakunda ibibiringanya, ariko hari igihe ushobora kubiteka muri ubu buryo ngiye kubikwereka, ukaba wabikunda nawe uzabigerageze mu rugo. Aya ngaya ni amazi, noneho tugiye gushyiramo bya bibiringanya byacu. Ndabereka step by step uko ndi bubiteke, nawe uzabigerageze uzabikunda ibibiringanya bitetse gutya. Ushyiramo amazi menshi ku buryo n'ibibiri agenda abirengera. Noneho tugiye kubiriza muri iyi safuriya. Noneho mu gihe dutegereje ko ibibiringanya byacu bishya, ariko kubibiza ntabwo turabiteka ngo bishye cyane, ni nko kubipfubya. Tugiye kuba dukata ibi bitunguru, izi pavuro n'utu dupesire. Ngiye kubikata noneho reka tubihindure kugira ngo n'urundi ruhande narwo rushye. Byahiye, reka tubivanemo. Nk'uko nabibabwiye, bisaba kubipfubya, ntabwo ubibiza ku buryo bishya cyane. Ibibiringanya byacu ngibi, noneho tugiye kuba tubishyize hano, urabireka bigasa nk'ibihora. Noneho dushyize amavuta ku ipanu, tugiye gukaranga za pavuro na pate n'igitunguru. Ibindi birakurikiraho, ndakomeza kugenda mbibereka. Dushyiremo na tungurusumu. Urakomeza ukabikaranga, ariko icyo wirinda ni ugutuma bishya. Urabikaranga ariko nyine ukirinda ko bishya, turabishaka ari imishugwe. Ibibiringanya byahoze ariko ntibirahura neza cyane, biracyafitemo ubushyuhe. Noneho ngiye kubereka ukuntu ngiye kubikata. Noneho ikibiringanya uragifata ukagikatamo inshuro ebyiri zingana,
noneho buri gice ugakoresha icyuma nk'uko ndi kubikora, ukagifukura ukagikoramo nyine umwobo, ugifukura neza ku buryo utari bugiteme ngo gipfumuke hasi. Ukora ku buryo uragifukura neza ukoresheje icyuma nk'uko nguko ndimo ndabigenza. Noneho ibi ngibi twakuye mu kibiringanya imbere, urabona na kase duto duto, ntabwo turabijugunya nabyo turi bubikoreshe. Noneho ibi ni bya bibiringanya by'imbere, ubisuka muri bya bindi twari turi gukaranga, pavuro, igitunguru na tungurusumu, wamara kubisukamo urakomeza nyine ukavanga urimo urakaranga. Nabwo icyo turi bwirinde, ndi gukorera ku muriro mukeya, ni ukwirinda ko byashya cyane. Reka dushyiremo umunyu. Noneho tugiye gushyiramo ibirungo by'amafu. Iyi ngiyi ni oregano. Dushyiremo na black pepper. Iyi ngiyi ni coriander. Dushyiremo na paprika. Urakomeza ukabivanga neza, ugikorera ku kariro gakeya kugira ngo bitaza gushya cyane. Noneho birahiye, reka tubisuke mu gasorori, noneho mbereke icyo tujya gukurikizaho.
Ahangaha nshutsemo za persile nari nakase. Aka gasorori ngiye gukubitiramo ano majyi abiri. Noneho muri bya bindi tugiye gusukamo aya magi ubundi tubivange byivange neza. Ahangaha tugiye gufata ibingibi twavanze tugende dushyira muri uyu mwobo twagiye dufukura mu kibiringanya, ushyiramo neza ku buryo nta mwanya nyine usigara, nabwo wirinda gusendereza ku buryo birenga umwobo wafukuye. Ibi biringanya bitetse muri ubu buryo ndi kubereka biraryoha cyane. Niyo urimo urabirya ntabwo uba wamenya yuko ari ibi biringanya uri kurya. Uba wumva bifite icyanga cyinshi, icyanga kiryoshye, wumva biryoshye cyane pe. Niba usanzwe ukunda ibi biringanya uzabiteke muri ubu buryo uzabikunda kurushaho. Kandi niba usanzwe utanabikunda uzabigerageze ubiteke muri ubu buryo. Ndabizi yuko uzabikunda. Iyi ngiyi ni foromaje narapye, tugiye kugenda tuyinyanyagizaho ku bibiringanya hejuru. Fromage ibaye nkeya, ibi bibiri bisigaye bidafite fromage nta kibazo ngiye kubyihorera mbite kuko. Noneho ahangaha mbishyize mu ifuru. Urabona ukuntu bisa neza cyane, ahangaha byahiye ngiye kubikuramo. Wow! Byahiye birasa neza, ni nako biba biryoshye, nawe uzabigerageza uzabikunda. Noneho reka nkikate mbereke n'ukuntu imbere kiba kimeze, kiba cyumutse kimeze neza nta mazi gifite. Urabona ukuntu kimeze neza, ni nako rero kiba kiryoshye.